reka wifuriza muri dukomeje kubona kumvano TV tubashimire ko mudukurikira aka kanya tuje kubagezaho ibyiza n'akamaro k'ikawa irimo ubuki. Ikawa ni ikinyobwa cyiza cyane dore ko kongaye ku ntungamubiri zinyuranye igakongara ku bisukura umubiri n'ibindi binyuranye bifitiye umubiri wacu akamaro kandi dukeneye. Ubuki nabwo nk'uko twabuvuzeho mu nkuru yihariye ni ikintu cy'ingenzi cyane. Ku rundi ruhande nabwo ni bwiza cyane nyine kuko ushobora gusimbura isukari yo mu ruganda kandi nabwo bufitiye umubiri wacu akamaro kurenza isukari. Uruvange rero rw'ikawa n'ubuki ni ingenzi cyane tukaba tuje kugaruka ku kamaro karwo ku buzima bwa muntu. Gusa hano nta gufatika ngo itungananye n'ubuki ahubwo ni yakawa ubugiye kunywa uvanga mu buki. Kugira ikawa ishyushye cyane hari intungamubiri zimwe na zimwe z'ubuki byakwangiriza, niyo mpamvu ugomba kuyigira ishyushye gahoro nyine imwe ubugiye kunywa mu bisanzwe. Bimara itandukanye y'uruvange rw'ikawa n'ubuki rero harimo gukangura ubwonko. Uko dukura ubwonko bwacu bwibutsa bugenda bucika intege kugeza ubwo tugenda twibagirwa bya hato na hato, ndetse bamwe bakanagira uburwayi bwo kwibagirwa burundu. Agatasi k'ikawa irimo ubuki buri gitondo rero ni umuti mwiza uzakurinda ibyo byose. Ubushakashatsi bwerekana ko bigabanya ku gipimo cya 65% ibyago byo kwibagirwa ndetse na 60% kuba warwara isusumira. Uruvange rw'ikawa n'ubuki kandi ni ingenzi cyane mu kongera ingufu mbere ya siporo. Mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se ikindi kintu kigusaba ingufu, ubanje kunywa ikawa irimo ubuki waba ubishoboye. Wabituma igipimo cya adrenaline mu maraso kizamuka. Ibi ngibi bituma ibinure biri mu maraso bishwanyagurika maze hagakorwa ibizamura ingufu mu mubiri. Ikawa ivanzemo n'ubuki kandi ni ingenzi cyane ku mwijima. Ikawa irimo ubuki ni nziza ku mwijima kuko iwurinda kanseri na hepatite idatewe na virusi. Kandi kunywa inzoga birinda umwijima wabo kuba wakwangizwa nazo. Ubushakashatsi bwerekana ko kunywa ikawa udutasi by'ubuze tubiri buri munsi bigabanya 80% by'ibyago byo kuba warwara indwara z'umwijima. Ikawa irimo ubuki kandi ni ingenzi mu gusukura impyiko. Iki kinyobwa gituma unyara kenshi, ibi bikaba byiza mu gusukura impyiko. Ni ikinyobwa cyiza ku bafite ubwandu bw'umuyoboro w'inkari kuko bibafasha gusohora bagiteri n'ubundi burozi mu mubiri binyuze mu nkari baba bihagaritse. Uruvange rw'ikawa n'ubuki kandi ni ingenzi cyane mu kugabanya ibiro. Ufashe ikawa n'ubuki asiga 30% ugatangira siporo, bituma imikorere y'umubiri yiyongeraho 50%, bityo ugatwika ibinure byinshi kurenza utayifashe. Gusa aha biba byiza ku bakora siporo ya mu gitondo, nibo bifasha cyane. Ikawa irimo ubuki kandi ni ingenzi mu mikorere myiza y'umutima. Kunywa ikawa irimo ubuki bituma umutima ukora neza, bituma amaraso atembera neza, ibi rero bigafasha kutarwara indwara z'umutima hamwe na stroke. Uruvange rw'ikawa n'ubuki kandi ni isoko y'intungamubiri zinyuranye. Uru ruhurirane rw'ubuki n'ikawa ruba rwakusanyije intungamubiri zitandukanye zirimo za vitamine, byose bikomoka ku buki n'ikawa. Muri byo twavugamo nka vitamine B1, vitamine B2, vitamine B3, vitamine B5, vitamine B6, vitamine C, ndetse n'imyunyungugu nka calcium, ubutare, magnesium, phosphore, potassium, soufre na manganese. Ikawa irimo ubuki kandi ni ingenzi cyane mu kugabanya ibyago byo kurwara diabete. Biterwa n'uko bizamura igipimo cya insuline mu maraso, ibi rero bigatuma isukari mu mubiri itarenga igipimo, bityo bikagabanya ibyago byo kurwara diyabete. Ikawa irimo ubuki kandi ni ingenzi cyane mu kugabanya ibyago byo kurwara kanseri. Uretse kuba birinda kanseri y'umwijima, kunywa ikawa irimo ubuki kandi binarinda kanseri izindi zinyuranye bitewe n'uko iki kinyobwa kirimo ibisukura umubiri binasohora umwanda muri rusange. Kavugamo nka kanseri y'umwijima yamara na kanseri y'amabere, ikawa irimo ubuki yagufasha kubyirinda. Ni ingenzi kandi mu kurwanya stress, kwigunga no kwiheba muri rusange ndetse n'agahinda gakabije. Iki kinyobwa gishobora kugufasha mu gihe wagize imitekerereze igutera agahinda cyangwa se wagize stress cyangwa se ikindi gihe wumva wihebye. Bifasha ubwonko nyine kongera kwisana, ndetse iyo ubashije gusinzira nyuma yo kubinywa ukanguka wumva muri wewe habaye impinduka. Igihe wumva hari ikitagenda mu mitekerereze yawe cyangwa wumva wifitemo akantu k'umunabi, kwinywera ikawa irimo ubuki ni ikintu cyagufasha ubuzima bwa buri munsi. Dusoze rero tubifuriza amahoro y'Imana, tubasaba ko mwajya mukoresha ikawa kandi irimo ubuki kubera ko ari ingenzi cyane mu buryo butandukanye nk'uko twabirebaga muri iyi nkuru. Niba utarakora subscribe
kane kuri buto y'umutuku byanditseho kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho izindi nkuru zose tuzakora zizakugereho kugihe turabashimiye.